tugiye noneho kwiga. Ubushize twize uko ushobora kuvuga ngo kiriya ni iki, aho tuvuga ngo what is that, umuntu agasubiza ngo that is, agahita ashyiraho izina ry'icyo kintu. Uyu munsi tugiye kureba ese ushatse kuvuga ngo uyu munsi mu cyongereza babyita ngo iki. Mu cyongereza iyo ushatse kuvuga ngo uyu munsi bavuga ngo today. Today bisobanuye ngo uyu munsi. Today, ijambo today uvuze ngo uyu munsi. Iyo ushaka kuvuga ngo ejo uzavuga ngo tomorrow. Iyo uvuze ngo tomorrow uba uvuze ngo ejo, ariko iyo uvuze today uba uvuze uyu munsi. Wavuga ngo tomorrow ukaba uvuze ejo, tuzabonana ejo. Iyo uvuze ngo ejo ukoresha tomorrow, we will meet tomorrow. Tomorrow bisobanuye ejo, today bisobanuye uyu munsi.